Piramide dukunda icyangugu mu karere ka Rusizi none naturutse nje gufana piramide none nanze gufata na cash out ngingi ratsinda none irandishishije naturutse icyangugu nje gufana piramide cyakora yari yubatse nageze atsindwa bitanu ariko nabone twanze twumvikana nk'abare sibyo apel ntage ikomeye kwe ikomeye he Bacumugane mu Kinyarwanda ngo inkoni ikubise mu kebu yirenza urugo. Sinageze kimwe cya kane cya Confederation. Iyi shampiyona bayizibukiriye bakipima kuri Confederation bakareba intege nke zabo. Iyi kipe bayita Jangwani FC umunwa nawe uhuriye n'ibikorwa sibyo maneno ni maneno mchezo ni mchezo kiwanja itabaonesha nguvu za APR sindiyo hey ngaba Robert ni yababwiye ngo kambarabure this way wabonye reka nkubwire reka nkurabure bone mazaje mmenya ko twebwe Rayon Sports kwaje matsinda tukuri ndege tukuri birere bavuga bikira Maria ni we wabyaye Yesu ngo na Yesu akivuka yakundaga bareyo hari kintu gitavuga ngo nugiye ari kabaru nsuhurize bagore abana abantu basuza iki se icyo kivuze ni kirero njye ndifasha ma kamera neza fresh undebe neza unanyumve ariko kureba reka nkubwire piramide bashyiramo imiyaga barako bare bari no kumaho ako bajya hakurya kainigiye yo police gatoya piramide ro nibagi wayo ni bitego 10 yari bitana buratse wait police gatoya yese ubwo ziyatsindwa nani uri hano reka nkubwire bari kumvugira mare ko numva ntari kumva neza please undebe neza this way uri kunkamera neza uri kumva nase uri kumva neza reka nkubwire apere iziko hangano no Aperi mu Rwanda iriba eka none se muhore kuzinya mataro nonora ntago ari gisenye hano turi yagiye hanze ntago bagize bazinya mataro ku biti bitogo bitandatu sibyo ariko none ubu ngubu piramide yanjye nyifite gutya nyiri inyuma ntagira umujamito boretse gatoya njyewe ndi umureyo banyita feza ngenda umusari nuri ndege nayo ineyemo urumva nyiragasazi nubwo ari umusitari ko nagize ari niyemo yo nayo niyemo njye mu misiri nyine njye i Bugande muri Tanzania no muri Kenya please for sure reka nkubwire aperi izi ko noneho hano bazi ko bari kuyibira ariko aha ngaha nta mwijima uhari kuko twebwe turi umucyo Rayon Sports ubundi turafite gutya
nubwo perezida wa siporo yeguye ariko yeguye kubera uburwayi ntabwo yakuye kubera impamvu reka mbahe ubutumwa piramide n'ibitego 12 mbahaye ubutumwa uwumbwira Jugiro ubundi niwe dukompeta kuri televiziyo murakoze cyane ngaho ngaho ngikimbaze shero wanjye reba mari ngiye nitwa Jamila ndumureye mu maraso ndashaka kubaza Rayon Sports ku rutonde nyafurika ifite umwanya 73 APR FC iri hehe mumbwira abafana APR bara none se ubwo ikindi tubaza ni ikipe ni Rayon Sports ni ikipe y'Imana nta yindi kipe iba ibi ngiye nukuza kwiyogereza amaso gusa kandi nabwo duhura niye ekipe se ufite telefone bro ku mwanya 73 ni Rayon Sports APR FC iri hehe abarayo mu maraso aho muri mwese mu maraso ku mutima yes ngende umuko ndefana Rayon Sports jadashe mwari mwaje gushungera kwete cyane nakari gushungera no gufana ikipe ikipe mukura piramide piramide turayikunda cyane ndefana Rayon Apeli sawa nyabyapfiriye. Apeli. Mhm. Apeli byishwe n'umutoza ariko. Ya yasimbuje nabi. Mhm. Yasimbuje nabi umutoza. Uyu mutoza yasimbuye nabi. Ahubwo ikibazo yasimbuje nabi. Oya Apeli ariko mbere tuweza ngo. Apeli sifite abakinyi kwe. Abakinyi bafite. Abakinyi bafite. Ngiye nibyo namye nkubaza. Apeli atsinze igitego. Ariko bagerageje baritsinze. Ngaho mvugira ngo bitsinze. Bitsinze. Gacuma yaje. Gacuma yaje mu kugera hirya. Mbere ya byose. Mbere ya byose. Enje navuze. Bose maze numva. Reka kurira mwana, reka kurira. Ari amafaranga abakurutama. Ari amafaranga abakurutama. Hari harimo mitiweli z'abaturage nyinshi. Niyo ari kundiza. Birambabaza wihangane. Ari amafaranga aperi ndajyanze kuzima. Nanjye Seripongo yavuye muri reyo. Ajya muri aperi. Nanjye aperi nyivuyemo. Puu. Nanjye ndagiye. Bayi bayi ngona gugu gugu. Bayi bayi ngona gugu. Nanjye nka feza wa Rayon Sports nanjye ndege ya APR parakamubiza cyangwa nitagise ni gute igenda hanze ndege ireba mu Rwanda ni gute kokoje bundi bazajya kugenda bagakwita ibidogo bitandatu wagira ngo iyo ndege yabo wagira ngo bahenguye esanse ya mazutu feza reka nkunga ariko mani bafashe ntibazanye umuntu ajya bazanye hanze yayo Amazina yanjye nitwa Musabyimana Manuel Alias Gacuma. Mbere na mbere kumuntu utarigeze agera mu rusengero. Reka mubwire ijambo. Uwiteka Imana yabwiye Mose aramubwira ngo Mose yari ari kumwe n'Abisirayeli. Yewe Mose we ati kiriya gihugu reba uzakirebesha amaso. Ariko ntabwo uzigera ugikandagiramo. Haleluya. Niyo mpamvu rero nagiraga ngo uhe ubutumwa kuri APR ari abanyabwenge baba basesenguye ijambo ngabo yababwiye rivuga ngo ndiriya nasubiyemo Mose yabwiwe ati bazakirebesha amaso ariko ntibazagikandagiramo ugende umbwirire APR ati amatsinda uzayumva mu mateka mwebwe ibi bari mu matwi ngo reyo yagiye mwebwe muzajya muvuga ngo reyo yagiye piramide bapakire bitandatu kimwe nimugera hano munganye kimwe kuri kimwe ubu noneho bazaba umunani igitego cya mayero kibonye ute regura n'umukinnyi w'i Burayi ntabwo ari uwo hano hafi use wakina n'abana nk'aba ngaba utabeshye wowe wenda urumo sportif ndakuze yego APR wanyi ndakomeye kweri umva nkubwiza ukuri tuvugishije ukuri APR ifite amwe abakinnyi 4 kandi noneho sinjya no kuvuga abanyamahanga na abanyarwanda bazamuye urwego bayoboye na rukuba inkondo urabizi umva nkubwire ijambo ujye ungire inama abatoza ba APR uzakabageza aka kantu ngiye kuvuga umuntu muzima arabwirwa ngo hasigaye iminota 10 agasimbuza kuriya iyi ntsinzi niwe uyikuyemo biramurangiranye uriya nawe arakuvuga ngo retayadi wacu yagiye ni ukuri kw'imana nawe aragiye kuko APR amamiliyari arahiye we
mama mituweli zari zirimo z'abaturage mama imisoro y'abanyarwanda ariko nyine ntakunda ejo wandike ni sinamara abanigira hano rero umva nkubwire rero Kenneth ajya akunda kuzana akantu karira njyewe namara kumutsinda nkazana akantu gaseka ikintu namushimiye nuko yasabye sitade ubundi sitade ni ngo araza kubarekiramo ubwambure umva nkubwire umunsi atabivuze ni ryari uribuka mutera bibiri kimwe yari yavuze ngo reyo ngo ndayambura azana akana karira nanye ndangije ubaze muhawe n'Imana Claude namushyiriye akana gaseka andanyije Kenisa yahise amba 2015 ati mbabariraho kabyara uve hano winteza Claude nimba mbeshya aza mbeshyuye mbivugiye hano mu itangazamakuru gusa APR yihangane nize dukine champion ireke gusubika ibindi amatsinda yo ntabwo iteze kuzayageramo kwa here arakoze cyane abafana b'ikipe ya Rayon Sport ako nta wapera urahara APR forever okay chiraga toroshi tuganire eh gashireho hanyuma rero agatoroshi oya nashize bagashizeho hari anakibazo hanyuma rero urufana wapera cyane ubonye byafiriye he sasa sasa ano byapfi ibyabaye twabonye igitego ariko igitego twabonye kwaremwe kwiba kwaremwe kwiba nibyo oya idoro ni umutoza ariko kwaremwe kwiba oya nambaye umukara kuba nambaye jezi ya pena ngo vize ko mfana APR ariko igitego twabonye nako twagite na gariki twakivumbye ariko ikintu nifuza iyi doro ngenda yishinze umutoza wini yari yabonetse arangije afata umukase rumwe kandi wini yabonetse yagombaga kurinda ibyagezweho urumva yagombaga kugumya agakoresha abakaseri babiri Dauda Yusuf urumva agakoresha na Tadeu Wanga ikindi akoze akuyemo Ramputi ari Lamine Ba akuramo Lamine Ba ariwe mukozi twari dufite wabonaga ko mita ya mbere ikipe twari twayinize afata Mediane amaze kumenyerana ayikuramo azana bataramenyerana ikindi yafashe Ramputi turabizi n'umukinnyi mwiza afite baro ariko ntabwo ari umukinnyi mwiza mu gushaka baro muri makeya umutoza yivanze yakinnye neza bwa mbere ariko yafashwagamo na Mediane yabanjemo yivanje kubera ki yivanze amaze gukuramo Mediane yagombaga kurinda n'ubundi byagezweho hanyuma nibura tukabona tike y'impamba ya kimwe kubusa tukagera tukakidefanda hariya mu Misiri ikindi nongeraho mu Misiri biracyashoboka tuba cyafite iminota 90 yo gukina mbere yaho byapfiraga twari twaramenyereye tapi uyu munsi turi gukina natwe ku bwatsi nk'uburi mu Misiri turi gukina isaha nk'iyo tuzakiniraho mu Misiri nta cyabaye 90 isigaye kiriya gitego kimwe cyo hanze nacyo bitubwiye ndagende nyikubite kimwe cyo mu nkanka ndagaruka njya mu matsinda nzajya ikipe ndayakira ku kibuga cy'indege njya mu matsinda ngibyo rero uko bimeze muri rusange bakaba batangiye kwigendera ubwo ewana ubwo abana staff ibiki n'ibiki byose na piramide igiye kuba isohoka mu kanya gatoya ngiyo APR kwanza manze na nayibereke hakurya bagenda basohoka ngiyo stade yacu yaka ewana biba ari hatari sana ngiyo rero koruteje hatari sana bavuga bati reka tubereke utumanyeri twacu bitahira abacana amadanje ariya bavuga bati twe turabatari sana bifotoza barya ifoto ngiyo rero bisi nziza cyane y'igikoko ya Pyramids handitseho ngo we are Pyramids avuga bati muri tayari babacanye umuriro bafite bisi ebyiri eshatu ikipe irakize pe dore Volcano rero nziza cyane ariya tubasezera hano mu mahoro tuba tuti tuzabanigira i Cairo ngayo nguko rero natwe uko tugiye ku rwa Gasabo Sports amashyi menshi cyane kuri piramide ndetse n'abana b'abaramaseri bagiye ubwo rero natwe mukomeze kugira ibihe byiza cyane ngiyo stade amahoro tubifurije kugira ibihe byiza cyane mukanda subscribe ku rwa Gasabo Sports ibihe byiza.